وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abahanga ubundi baravuga bati iyo ubana n'umugabo wisekera gusa nta kibazo na kimwe gihari, burya akenshi ni ikimenyetso cy'uko nta rukundo ruba ruhari rwuzuye. Mu bimenyetso by'urukundo hagati y'aba bana bakundana cyane, bagomba gushwana. Ibyo biri muri ilmu nafs, muri psychology. Iyo umuntu mukundana mugomba gushwana. Umuntu mudakundana niwe mudashwana. Uramukurebye abantu muhuzwa no kuba ari abavandimwe bisanzwe, salam salam, n'ibibazo mugirana bizaba bike. None areba umuntu mwikubanaho kenshi gashoboka ku munsi kurusha abandi, n'ibibazo mugirana bigomba kuba byinshi. Kubera ko uburyo Imana yaremye ikiremwa muntu kigomba kugira nuksan, yaba ari umugabo agira nuksan, yaba ari umugore agira nuksan. Nuksan ntawe uba perfect. Apana kuba uri umugabo wiyita ngo ni Mr. Perfect, ukuri Mr. Perfect, uri intungane. La, nta mugabo w'intungane ubaho, nta n'umugore w'intungane ubaho. Twese dufite amakosa. Nubana n'umuntu ufite kamere yawe, uburyo uteye, ufite ingeso zitari nziza, n'imico ishobora kuba atari myiza, n'umugore ashobora kuba afite ingeso zitari nziza. Aba rero iyo bashyize ibibazo ku meza yo kugira ngo biyunge, urugo ruratinda. N'iyo babona ko mutari ukurekana ruhita rurangira. Akenshi abahanga bakunda kuvuga ngo urugo ni nka kampani, ntago ari paradizo, ntago ari ukujya mu rushako uzi kugiye muri paradizo, kubwirwa sharishufu gusa. La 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 la, mu rushako ni ahantu ugomba kwinjira witeguye kuzarira, kuzaseka, kuzababara, kuzishima, byose byose. Ariko igihe cyose uzashyira mu mutwe wawe ati ntabwo ndi muri paradizo, ndi ku isi, nahuye n'umuntu mukuru, mpura nawe nanjye nkuze, mfite ibyo nakoze imyaka myinshi, afite ibyo yakoze imyaka myinshi, umuti nta wundi ni uguhuriza hamwe no kwihangana. Icyo gihe murarambana, icyo gihe murarambana. Bityo rero umuvandimwe watubajije avuga ngo atarumva we umuti ari ukurekana, la, umuti ahubwo ni cya gihe ubona byacitse, ibibazo bitarangira, urukundo ruba ruhari cyane. Mu bimenyetso bigaragaza ko mubana urukundo rwarangiye ni uko gushwana birarangira, akajya hariya akituriza, akajya ataha yigira mu bye, adakeneye no kumenya wowe rwose gahunda zawe. Akaba ashobora no kugenda akikubitira icyumweru cyangwa ibyumweru bine n'ukwezi adahari, kandi bidafite icyo bimubwiye. Wanamubaza ati kuki ugenda ukamara ukwezi ukajya ubona ntacyo bimubwiye rwose? Kubera ko kuri wowe, kuri we nothing, ntacyo usobanuye. Naho cyagiye ashaka kumenya uri gukora iki, wagiye uri mu biki, ibintu ukabikore bigenze gutya. Ni urukundo umuntu ukubwira biriya ni uko aba agukunda, aba akwitayeho. Kuko ni ukuvuga ngo hari umwanya ufite mu mutima we utuma agutekereza, kumva ashaka ko hari uburyo bwiza wabaho kurusha. Ya, buri uko umugabo agukunda akanakuguha agaciro, aguha amabwiriza. Uko niko Imana yaremye abagabo. N'umugabo igihe uzabona kwihorera, wagenda igihe ugende ntacyo bimubwiye, igihe utahiye ntacyo bimubwiye, wagumayo. Nuramukubwira umugabo ati umugabo wanjye rwose nagiye kwa kanaka ngiye gutaha ariko amasaha arageze, akakubwira ati nushaka wigumireyo, jya umenya ko kuri we nta kintu na gito uvuze, wagumayo. Ibisimba byakurira mu muhanda, ni ukuvuga ngo kukumenya no kutakumenya kuri we icyo gihe ntacyo biba bikimaze, byose biba biri kimwe. Naho igihe uzabona ahangayikishijwe no kugukurikirana ku gato no ku kanini, n'urukundo nubwo nabyo bishobora gusenya bikabije cyane. Ari muhimu inama ntanga ku bantu bubatse njyewe, bizageraho munagabanye kumbwira ibibazo byanyu, kuko njyewe umuti ntanga ku bibazo byose abantu bafitanye ni ukubana, ntago ari ugutandukana. Nta cyiza ndabona mu gutandukana, ntacyo. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Niyo abantu bashobora gutandukana babana umugabo n'umugore, Mwenyezi Mungu arabishoboye ko buri umwe yamuha muri khairi, muri fadl, mu ngabireze akamukiza. Birashoboka cyane ko hari aho bigera bikarenga umupaka bikaba umutari uko mugomba kurekana. Ariko njye ntago niyumvisha ko ari cyo kitugomba gutekereza cya mbere. Ko njye nuzura umugore ukambwira ibibazo by'umugabo wawe, nkaguha inama y'uko umureka, ntago nzakurongora. Sinabarangiza abagore bambwira ibibazo ni benshi, ntago nabarongora ngo mbabashe ni benshi cyane, ntago nabivamo. Kandi singiye gusa, na buri wese, ni buri shekhe, ni buri umuntu ukora dawa,
abagore bakuzanira ibibazo by'amarira y'inshako. Iyaka thumma iyaka gutanga umuti w'italaka, tonde uko bizagutungura cyane abo uhereza inama y'italaka nyuma y'imyaka ibiri muhura, ahubwo urukundo rwaratumbagiye icyo gihe bakubona nka shitani wowe. Ahubwo uko niko Imana yaremye abantu, nibongera bagasubira mu rukundo wowe wabahaye inama yo kurekana ububaye shitani. Niyo mpamvu ugomba kwitonda cyane. Aba bana bahura na byinshi bitandukanye, byinshi ariko baba baziranyeho wowe wa gatatu udashobora kumenya. Gusa icyo mvuga, igihe cyose mu byeretse Imana ugaharanira yuko ibibazo byaza uko byaza kose, ukazimya telefone ugasinzira, ugasinzira ukihisha mu cyumba, umwana ukamutanga umukozi akamufata ukagenda ukihisha, ugasinzira nk'amasaha atanu atandatu arindwi. Hari igihe ubyuka ugasarira kebyiri mu mutwe wabaye undi muntu, kandi mu gihe uje ugafata telefone yari irimo bya bindi mwavuganye, ibyo mwashwanye, amagambo mabi yose mwavuganye ibyabaye, siba utangire page nshya. Uko niko kubaka. Siba siba mesaje zose, siba siba siba, niba hari ibitutsi yakubwiye, niba hari ibyagute byose siba, uvuge ngo ntangiye page nshya. Muri make mu rushako, buri munsi mera nkaho utangiye urushako bushyashya, mera nkaho utangiye. Usibe ibyabaye, wigire nkaho bitanabaye, wigire nkaho wabirose byose. Naho ibyo umuti wo kubwira abantu ngo batandukane ntabwo ari umuti. Muzatandukana, ujye na hariya mutandukana, ujye na hariya mutandukana, ujye na hariya mutandukana, nta kamaro n'ubundi ntaho bizarangirira, ni ugutandukana mpaka. Ariko rero wizirikiye ahangaha ukihangana, mugahuza kamere mukazihuza, ibisazi by'uyu byatumbagira ukamenya ngo jya bingize zazamutse, nawe izawe zazamuka ukamenya ati halasi zazamutse, mugategereza ko zicururuka, mwakwepana umwe akaba agiye hakwanza kidogo. Wowe utekereza kubera iki mwenye zimwe tubwira ngo fahjuruhunna, abagore banyu mubashyire mu byumba bimwe namwe mujye mu bindi, nibikomera fata icyumba nawe afata ikindi. Utekereza kubera iki Imana itanga uyu muti? Nuko ibishitani byanyu mwembi biba byazamutse kumvikana byanze, nabagiye hariya nawe ubugiye, ubanze ushyire ubwenge ku gihe, nawe ushyire ku gihe. Kandi mu gihe muri mu bya byumba bitandukanye, ibitekerezo nibibe ngo ndashaka italaka ndakwiruka, la la la, ntabwo ariwo muti. Genda mbwira abantu ati iyo mumaze kubana hakazamo ijambo ryitwa umuntu wa gatatu, mugomba guhindura ibitekerezo. Wallahu alam.